Hello, ndabasuhuje nanone ni Gasengayire ku Mahumbezi TV, iki ni ikiganiro The Love Hub nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero nabateguriye topic ivuga ngo hari amakosa umuntu akora mu rukundo nyine atabizi. Amakosa ukora mu rukundo ariko ushaka kuba utazi yuko ari amakosa yakwangiriza urukundo urimo cyangwa urukundo ugiye gutangira. Rero nagira ngo nyabasobanurire kugira ngo ejo n'ejo bundi n'ubu uri mu rukundo n'umuntu cyangwa se niba uri mu rukundo aka kanya ufite umukunzi umenye amakosa ukwiriye kwirinda kuko ayo makosa yangiza urukundo. Ikosa rya mbere ryangiza urukundo ni ukwikururanaho n'umuntu mukundana. Hano sinzi niba iri jambo ryumvikana neza nkuko njyewe ndi kuryumva cyangwa nkora ubushakashatsi nashatse ko mwaryumvamo. Kwikururanaho ni ukuvuga ngo umuntu mukundana murahorana buri gihe, ntabwo mugira igihe cyo gukumburana. Reka umuntu mukundana mukumburane, reka umuntu mukundana mugira igihe cyo kwa mutari kumwe mubwirane ngo ndagukumbuye kuko ntimurashakana. Nimudakumburana, nimuhorana bya buri kanya azaguhaga cyangwa se muhagane hagati yanyu, mujye mwumva nyine mwabuze icyo muganira, mwumve mwabuze icyo muvugana hagati yanyu. Usange wenda murimo muranapfa n'utuntu tudafatitse. Rero niba uri mu rukundo n'umuntu, gerageza umuhe igihe cyo kugukumbura, nawe aguhe igihe cyo kugira ngo mukumburane. Mureke guhora muri kumwe buri kanya byangiza urukundo. Inama nakugira rero aho ngaho, gerageza mugire igihe cyo kubonana, mugire igihe cyo guhura muvuga muti turakumburanye, handa yakubwiye ati ndagukumbuye, kugira ngo mubone inkuru nshyashya muganira, kugira ngo mubone ukuntu mwe mwarabonye ibiganiro bishyashya byo kuvugana. Mugihe rero mutarabana rwose, inama nakugira ni uko waha umukunzi wawe igihe cyo kugira ngo agukumbure. Mureke guhorana buri kanya. Rimwe na rimwe niba uri umuhungu, umukobwa ashobora kuzagufata nk'aho ntacyo ugira ukora, kuko buri kanya aba yumva uri kumubwira ngo ngwino sheri, ngwino tubonane, ngwino nsure, ngwino duhurire aha, aba agufata nk'umuntu w'imburamukoro. Reka rero gutuma umukunzi wawe rimwe na rimwe yagufata nk'imburamukoro, ahubwo mweke ko igihe kimwe uba uri mu kazi, ikindi uri muri ibi, ikindi uri muri biriya, hanyuma nawe n'igihe cyo guhura nawe ari iki ngiki. Surtout no ku bantu babana nabo, ntabwo bahorana buri kanya. Barabyuka umwe akajya mu kazi ke n'undi akajya mu ke, cyangwa se umwe akajya mu kazi undi agasigara mu rugo, ariko bakavuga ati tubonana nimugoroba, cyangwa se tubonana muri lunch, cyangwa se tubonana muri weekend, bitewe n'akazi umuntu akora n'ahantu atuye. Hari n'igihe abantu babonana muri weekend, hari n'igihe babonana hashize amezi runaka. Ariko gerageza ushyire umwanya hagati yawe n'umukunzi wawe kugira ngo mubashe gu. Ikindi nababwira cyangiza urukundo, ikosa amakosa abantu bakora yangiza urukundo, wowe utazi yuko uri kwangiza urukundo rwawe, ni ugufuha bikabije. Gufuha bikabije buriya rimwe na rimwe nabyo bishobora kwangiza urukundo. Si rimwe na rimwe ariko ni buri gihe. Buriya umuntu mukundana, menya yuko mwakundanye hari abandi basore baziranye cyangwa se hari abandi bakobwa baziranye. Rero ntago uzakundana n'umuntu ngo umubuze kuvugana n'abakobwa cyangwa se ngo umubuze kuvugana n'abahungu, afite abandi bahungu muri telefone, afite abandi bakobwa muri telefone. Reka kumufuhira bikabije. Agirana umubano nabo mu buryo bundi butandukanye, ahubwo mwizerere ko yaguhaye uwo mwanya, yakweretse. Kuki se waje nyuma yabo ariko akaba ari wowe witwa umukunzi we? Bimwubahire, wumve yuko yaguhisemo, bimwubahire, wumve yuko bari abantu bafite ikindi kintu bamininze mu buzima bwe, bafite ubundi busobanuro bafite mu buzima bw'uwo mukunzi wawe, ariko ntago akundana nabo. Gerageza umwizere, gerageza umwereke yuko ari umuntu wo kwizerwa, umwereke yuko ari umuntu kuba ari kumwe n'abari abantu, kuba agirana umubano n'abari abantu, ariko bidasobanuye yuko aguca inyuma cyangwa se akugereranya nabo. Oya, reka gufuha bikabije. Banza umenye ngo uriya muntu ufitanye umubano n'umukunzi wawe, ese ni mubano ki bafitanye? Reka kubabonana ngo uhite ufuha, ngo uhite urakara,
no mu bintu by'amafuti kuko afite akazi akora afite ahantu hatandukanye ajya afite abantu benshi baziranye abo biganye inshuti ze abavandimwe abaturanyi bari inshuti ze na mbere yuko mumenyanye cyangwa se nubwo baba baraje nyuma muri mu rukundo ariko akaba ari abantu b'inshuti bisanzwe kugerageza ahubwo wowe umumenye umenye ati uri umuntu uri hafi mu buzima bwe ni muntu ki asobanuye iki kuri we urushaho kumwigana kumusobanukirwa ariko ureke kumufuhira ku buryo bukomeye ko gufuha cyane byangiza urukundo umuntu abona ko nta kizere umufitiye nama nakugira gerageza wige winjire mu buzima bw'umukunzi wawe umenye abantu bari mu buzima bwe icyo basobanuye mbere yo kumucira urubanza wumva yuko abantu bose bari kumwe nawe badahuje igitsina baba bari kuguca inyuma gerageza wumve yuko ari abandi ari abantu basanzwe ari abantu b'inshuti ze bisanzwe ugerageze nawe bituma abona yuko uri umugirire icyizere utamutekerezaho ikintu kibi ko buriya umuntu waguhisemo muri abo bose nyine akagukunda nawe nuko bakwizeye nawe gerageza ikindi nababwira cyangiza urukundo kandi mu buryo umuntu abatazi ko biri kuba cyangwa se utabizi ko biri kuba ni ukugaragaza gukunda imibonano mpuzabitsina ku buryo bukabije cyangwa se kuyikunda cyane ntago ari byiza ubundi niba ukundana n'umuntu cyangwa se niba utangiye gukundana n'umuntu ko wamwereka yuko ushaka gukorana imibonano mpuzabitsina nawe ntago ari byiza kuko nta imibonano mpuzabitsina ntago ari cyo kintu cya mbere kibanza mu rukundo habanza bya bindi byose kwita ku muntu ukunda kumuha umwanya akwiriye kumuha agaciro akwiriye bya bindi byiza byose nagiye mbaganiriza kumwumva no kumutega amatwi kumwereka ko ari umuntu w'agaciro rero iyo umenyanye n'umuntu cyangwa se uri mu rukundo n'umuntu ugatangira kumwereka yuko imibonano mpuzabitsina ari cyo kintu gifite agaciro mu buzima bwanyu rwose uhangaho uri kwiyangiriza urukundo mu buryo udasobanukiwe kuko imibonano mpuzabitsina ntabwo ari cyo kintu cy'ibanze mu buzima bw'abantu bakundana nta nubwo imibonano mpuzabitsina ari igikorwa kigomba gukorwa hagati y'abantu bakundana imibonano mpuzabitsina ni igikorwa gikorwa ku bantu bamaze gushakana bamaze gusezerana imbere y'imana imbere y'amategeko ababyeyi inshuti n'imiryango babizi ndetse n'amategeko n'igihugu kibizi nyine mu mategeko y'uko uwo muntu ni umuntu mwasezeranye niho abantu baba bemerewe gukora iyo mibonano mpuzabitsina rero iyo mutangiye kwiga gukora imibonano mpuzabitsina mukiri mu rukundo mugifite byinshi mukeneye kwiganaho mugashyiramo imibonano mpuzabitsina bituma bya bindi byose bitagenda neza mbese imibonano mpuzabitsina ntago ari igaragaza yuko umuntu akundana n'undi ahubwo imibonano mpuzabitsina iyo iza nyuma ni ibindi byishimo biza mu rukundo ariko biza nyuma mwaramaze gushimana muri biriya byose waramaze kumwizera waramaze kumwereka yuko ari umuntu w'agaciro waramaze kumuha umwanya mu buzima bwawe ukamwinjiza mu isi yawe noneho nibwo utangira kumva yuko uwo muntu noneho mugiye kujya muri process zo gusezerana noneho mwamara gusezerana byamara kwemerwa mu bundi mugatangira kuzakora iyo mibonano mpuzabitsina byemewe bizwi mutihisha ntago ari byiza rero inama nakugira gerageza umenye umuntu mukundana umumenye mu mico mu myitwarire mu myifatire mu migendere ye ariko imibonano mpuzabitsina ntuyishyire imbere kuko nuyishyira imbere bizangiza urukundo rwanyu gerageza umenye yuko atariyo iza mbere ahubwo imibonano mpuzabitsina iza nyuma y'ibindi bintu byose ibindi byose umaje kubona yuko bigenda neza muri ibibazo mu gihe abishoboye cyangwa se mu gihe yumva yuko bishoboka yuko yabigukemurira ariko wimwereka yuko umwifuzaho ibintu cyane wimwereka yuko buri kanya kose ukeneye ariwe ubwira yego agomba kumenya ibibazo byawe A-Z ariko ntabwo ari ngombwa yuko uwo muntu banza uramenye uwo muntu hari umuntu uguha ikaze mu buzima bw'akakubwira ati sheri cyose cyose uzajya ugira icyo ari cyo cyose ujye ukimbwira cyaba gito cyaba kinini cyaba cyoroheje cyangwa gikomeye ariko hari umuntu nawe ubuze umuntu mukundana nawe ubuze umuntu mutangiye gukundana hari umuntu ubuzi ko nta nubwo akunda kumva ibintu by'ibibazo rero gerageza ureke kwereka umukunzi wawe yuko umwifuzaho ibintu
gerageza umweke yuko ikintu cyakuzanye mu rukundo ni imibanire myiza ni ukumenyana ni ukumvana no gutegana amatwi ariko ntukamuhozeho ibibazo guhozaho umukunzi wawe ibibazo bituma aguhurwa yumva atakigushaka byangiza urukundo cyane ni ikosa rikomeye ryangiza urukundo nshuti zanjye abakunzi b'amahumbezi TV ni ukuri mugerageze mujye mureba bino biganiro ntugiraho wihutisha cyangwa se ngo ugihagarikiremo hagati kuko hano mama afitiye amasomo agufasha gutuma urukundo rwawe rugenda neza wumva uri utuje utunganiwe uri mu rukundo gerageza rero iki kintu mvuze cyo kwirinda kwifuza kwereka umuntu yuko erega abifata atangira no kukwibazaho ati ese uyu muntu ubundi ntaraza yarabayeho ati wireberaho kuri runaka ati wenda we umukunzi we amuhereza amayinite aramutegera nose ashaka kujya amuhereza amafaranga buri gihe ikintu cyose ashatse arakimukorera umukunzi wuriye ntabwo ari we mukunzi wawe wowe menya ibyawe n'urukundo rwawe urimo ese umukunzi wanjye akunda kumva ibi ese umukunzi wanjye amfasha ruko byagenze gutya kandi buri agufasha umuntu biva ku mutima w'ufasha iyo wingingira umuntu akenshi cyane kuguha agucishamo ijisho ntabwo ari byiza gerageza ureke kumwereka yuko ari we muntu ukugize utamufite wapfa oya ntabwo utamufite wapfa none se bariya bose baciye mu buzima bwawe ko batambutse kandi bakagusiga uri muzima bakagusiga nk'uko bagusanze rero reka kwifuza mu rukundo kwifuza cyane byangiza urukundo gerageza wigire were ko mukundana yuko uri umuntu wigize kandi nawe ufite indi nababwira irindi kosa ryangiza urukundo ni ukwanga kuba wenyine gerageza mu rukundo niba utandukanye kwanga kuba wenyine nshaka kuvuga kwa kundi uba utandukanye n'umuntu kata wumva kukanyisha guhita winjira mu rundi rukundo ntago ari byiza ibyo bintu bituma wumva ngo ni nk'ubuhungiro ntago uzima mvugiye gukundana n'uwo muntu mushyashya ntago uzima mvunje mu rukundo nawe weho gusa upfuye kubona undi mukobwa uraho ngaho cyangwa undi muhungu uraho ngaho upfuye kwinjira mu rukundo nawe kwere yuko wanze kuba wenyine gerageza niba uvuye muri relationship imwe maze gukundana n'undi muntu hariya ku ruhande gerageza witekerezeho gerageza ufate umwanya wo kwiyigaho gerageza ufate igihe cyo gutekereza ese ni iki twapfuye ese nawe nakosheje iki kugira ngo umenye niba ari wowe wari wanakosheje utajya mu rukundo n'undi muntu nanone ukongera ukamubabaza cyangwa se ukongera ukibaza impamvu byongeye kuba kandi wenda ikibazo kiri kuri wowe gerageza witekerezeho wicare wiyigeho umenye impamvu uriya byagenze kuriya noneho wirinde yuko byazanasubira wihe igihe cyo kumva uri wenyine wihe igihe cyo kuruhuka mu mutwe wihe igihe cyo kwiyibagiza ruriya rukundo rundi rwa mbere wari urimo use nk'ugiye mu isi yawe wenyine wongere nawe wikunde wongere wigarukeho wongere wisuganye neza noneho numara kwisuganya nyuma y'igihe runaka wumva ibintu byose byarashize mu mutima wawe bikomere byarashize nta gahinda ugifite none wongere utangire urukundo rushyashya reka kwirukanyira mu rukundo urukundo ntabwo ari ikintu cyo kwirukirwa urukundo ni ikintu cyo kwitondera ntabwo ari ikintu gikomeye cyane wenda ngo ni ibintu bikomeye ariko uko uzagenda ukurikira amahumbezi TV ni ko uzamenya ukuntu umuntu aba mu rukundo kandi urukundo rukaba ari ikintu cyoroshye kuri we ariko mu gihe utarakurikira mu gihe utaramenya byinshi bitandukanye ruzagukomerera kuko hari amakosa uzaba uri gukora utazi yuko uri kuyakora gerageza rero ukurikira amahumbezi TV gerageza umenye uburyo ukwiriye kubana n'umukunzi wawe gerageza umenye ibyo ugomba gukora n'ibyo utagomba gukora gerageza umenye uruhande rwawe n'inshingano zawe mu rukundo n'uwo muri gukundana kugira ngo bizagufashe kubaka urukundo rwiza kandi rufite intego rero ayo makosa yose mbabwiye ruguru nshuti zanjye muyirinde abandi bafite bazi n'ibindi byinshi ndabizi ko muri abahanga abantu bakurikira amahumbezi TV buri kiganiro cyose mba nashyizeho kumva nashyizeho wenda ingingo nawe ufite iyindi wakongeraho ujye uyishyira muri komenti ingingo zanyu zirafasha abandi bazaza bazisome bumve izanjye nababwiye basome n'iyawe zibafashe kubaka urukundo twese dufashanya twese twubakana kugira ngo twese tuzagire urukundo rwiza ubuzima butarimo urukundo nta kintu rumaze niyo mpamvu nza mbabwira ku rukundo niyo mpamvu nza numva mfite kuraje zo kubaganiriza kugira ngo aho muri hose mubashe
kugira urukundo rumeze neza kuba muri mu rukundo mwumva munezerewe kuba mwumva nta kindi kintu cyiza kibaho kitari urukundo kandi koko ubuzima butari mu rukundo ntago buba ari ubuzima ntago buba ari ubuzima bwiza mwakoze cyane rero mwakoze kunkurikira ni gasengayire nk'ibisanzwe nabagezagaho ikigano The Love Hub mbabwira amakosa mwakirinda mu rukundo kuko yangiza urukundo nizeye ko mwafashijwe nizere yuko muri bushireho comment nizere ko muri bushireho like nizere ko muri busharinge iyi video ikagera kuri benshi batandukanye ikagera ku nshuti zanyu n'inshuti zanyu zikageza ku nshuti zazo tugakomeza kubaka urukundo rwiza kandi rufite intego urukundo ruzaramba buri gihe iyo nicaye ahangaha buri gihe nimuzajya mubona gasengayire hano mu kiganiro The Love Hub muzajya mumenya ko nje kubabwira amasomo y'urukundo kandi yabafasha ku rukundo rwanyu rukomera rukatera imbere kandi rukazaramba urukundo naho ubutaha ndabakunda cyane.